Ikintu nshaka ko dukora ibintu bya fo, singo umva, none ndashaka ko dukora akantu kese. Hari ikiniga hariya gishaka Ye kuza. baba we, mbwira we, reka ubuninde. Uzi ibintu gifite? Wumva. Ye baba we. Nawe noneho umva, ndashaka ko dukora ibintu oji, noneho bikaza bifite umunyunyu wa runu. Ye baba we. Noneho rero umva akapangu noneho. Mbwira, mbwira rwose. Ibyana biri ahangaha, singo ni ibintu biba bishaka akazi aho, kandi ibyana tubigiyemo amafaranga. Ariko n'ibikobwa? Ni ibihungu wa runu. Ye baba we, ndahomba. Ngaho mbwira rata abo bakobwa. Baba we, ako shabaga gufite agafone, ako gafone. None ukuntu turi kugenza, dupange neza nk'inama y'abagabo, turaza kwiga twese. Twipanga, ahubwo tube twicaye aho. Ye baba we, umva se, noneho rero tugiye kugenda, ndaza kugenda ahangaha nza gutya, singo noneho hari abana bagiye kuza ari bose, bakaza bameze nka boss. Nawe urabyumva nyine nka rwa runtu. Ndabyumva. Boss. Ye Ntabwo baba. urwumva wowe. Noneho ukuntu biri buze kugenda, singo ndaba ndi kuza, ndi kugenda nkata utuntu tw'udukoni nyine nk'umukire wese Nk'umukire n'abandi nyine bose. wiyujuje. Umva rero ntuze kuvuga ngo kuko n'ubundi Ntabwo birambereye. muvuguruza. N'ubundi Noneho- byakubera rwose. Ako kana noneho ni kaza. Kaza kansaba akazi, mpita kamwiga ati sigira fone waruntu we, genda hariya wumva uriya muntu. Noneho naza, ubwo uhita wisubirira nyine nk'umuntu ugiye mu kazi. Ye baba. Waruntu we, noneho Ye. Si wumva? Noneho rero tugendere nk'ibisanzwe nyine, kuko n'ubundi twabibonye, tugenda nk'ibisanzwe kuko Tunyura aho cyangwa tunyura aho? Tunyura, kwinyura aha ngaho wanjye, Yes. kuko nibyo by'umuti. Twagiye mane. Umva wakintu we, dore ka kagahunda kari nuko ugiye kubigenza. Umva, ngiye gukomeza, wowe komeza ugende hariya gakigera hari akantu akazi, noneho mpita nkakohereza, mpita njye nigenda kansigaye gafura, noneho twawe. Umva, reka mbe ngenda. Genda. Hari amabonye ababosi, njya kubasaba akazi. Nkeneye akazi, nkeneye akazi. Imana imfashije nkakabona sha. Uyu ni wa mubosi, niwe nakubonye. Abayora imyanda. Salama bosi. Salama. Umeze bite? Meze neza. Ko tuburanye se? Turaburanye n'ukuntu ngiye bari mu kazi. Ariko usa nkaho uri umukire. Ah, byaza nari naba baranze. Ariko utanga akazi, nkeneye akazi. Wahora n'iki gusa nyine? Njyewe nakubeshye, nkeneye abakozi babiri ariko bakora neza. Nimba no ubwo ngubwo wawe nicyo ushoboye. Yewe bawe, guhanagura inkweto ufite siraje. Cyangwa abandi bakire bose Njyewe ntera siraje mbye. Noneho rero Nanateka, ibyo ni ikibazo. nanateka. Noneho umva, Imana ishobora kuba mbonye umukozi nanjye nari mukeneye, ariko nkeneye n'undi. Dore hariya, umva nkubwire rero, wa muntu wa mwana. Mbwira. Si nk'uko ukeneye akazi, ndabisaba nk'uko nawe nyine ugakeneye. Gusa nyine genda ubwire uriya muntu nk'uko nabikubwiye, aze ko nawe mukeneye amakazi, ariko nsigiye na fone yawe, mbe ngushyiramo nimero Na usanga phone? nabiranye. Nyigusigiye? Ibyo byoroshye. N'isaha nayiguha do. Oya, nkeneye fone yonyine da. Ariko isaha kambe nyihore. Akira. Bose, ndahita nza mu minota itarenze 2, nkeneye Ahubwo akazi. gira vuba, ukuntu inzu, ukuntu Akira, inzu, ukuntu akira. inzu, ukuntu inzu. Ihute, ihute. Umumbwire nawe aze, nawe mbandikiye rimwe. Dore nkeneye abakozi babiri. Ya baba we, Ah? kanihute. Ihute, Kanihute, ihute. boss, kanihute. Ihute, ihute. Uriya muhungu bantumye ngo nawe akeneye akazi, mubwire tujye gukora akazi. Umva, ndabizi nawe arabishaka. Kangende mubwire wa muhungu nawe akeneye akazi. Salama boss. Bimeze bite se? Ni sawa. Hari umuntu yarumbwiye ngo akeneye abakozi babiri. Oh. Kandi umva, ni umubosi tuzi hariya. Yitwa nde? Nimba bamwita Bill Gates, mbanza ariko Cya gisambo? Ni igisambo. Cya gisambo? Karaka musigiye phone. Mumbwiye neza ngo ni Bill Gates. Musigiye Icyo ni phone. igisambo, muri karitsiye hose barakizi. Ukuri Do. ngwino tugenda nyine, arambwira ngo Yep. tugende, ngo aduhe akazi. Ese mwana, wasiga inkweto zanjye kitaziba? Rahira yu. N'inkweto kirazijyana. Kare. Ariko mana, reka nkubwire, ahubwo shyira aha. Ndibutse aha nanjye mana, uzi ko ndibutse ko nanjye nkeneye akazi. None Ahubwo, se ndabigenza ute? Tugende tumubaze. Genda. Mwana, umva, nanjye mfite akazi kanjye tasiyo. Gusa ndabigenza. Ahubwo kurikira atagucika. Ndabona kagarutse ka kagabo wara. Reka mbe ngacitse nigendere we. Ye wa mugabo yagiye, ubusa ndabigenza ute? Mana yanjye, telefone yanjye, telefone yanjye! Ariko ndaje muhige, ndaje muhige, ndamuhigisha ubuhige. So kera kera ko kace hano.